Saa diwa mwe mwose turi kwa mbere, tariki cumi n'eshatu z'ukwezi kwa gatanu umwaka wa 2024. Tukaba twinjiye muri studio za radiyo umwe duhita tumanuka mu karere k'ibiyaga bigari, aho tugumya kugenda tureba uko politiki ihagaze, uko intambara zihagaze, nk'uko mumaze iminsi mubikurikirana, ishyamba si ryeru, ibintu birimo bigenda bifata izindi ntera, nyuma yaho igihugu cya Kongo gikomeje kugenda kirega u Rwanda ko RDF ariyo irimo kurwana hariya mu burasirazuba bwa Kongo. Ibi byose bikaba byaraje kwemezwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na Komite Europeyene, kugeza nubwo na UN bose bemeje ko Paul Kagame na RDF yiwe aribo bateza ibibazo ziriya ntambara zirimo mbona hariya bambuka umupaka bagahita bitwa M23, ariko mu by'ukuri tubizi neza ko ari RDF irimo kooperatingira muri biriya bice kugira ngo barebe ko bagira mu mabuye y'agaciro hariya za rubaya. Ibi byose akaba ari umugambi muremure wa Paul Kagame n'aba imperialiste na biriya bisambo by'abazungu bafatanya kwiba umutungo wa Afurika. Ibi byose ariko mu nkeka ko ngo tubakomeje kugenda tubabwira abanyarwandakazi umuntu bita Paul Kagame na kliki cyangwa n'iriya mafia bakorana, nkeka ko amazi yababyariye yabyaye amazi nk'ibisusa. Ibi byose tukaba tubona ko mu by'ukuri za ntambara za Paul Kagame yamenyereye kwinjira muri Kongo uko ashaka, agateza akavuyo ubundi akabakanga akikoma mu gatuza, ubundi abakongomani bose bagakangarana bakamuhereza ibyo ashaka, ako kaza kuba yaraje kugira gutya agahora n'umuntu bita Faci waje afite umutima wa patriotisme, avuga ati ibyo Paul Kagame n'aba imperialiste bakomezanyije gukura abaturage bacu, aho dufite miliyoni 10 na zingahe zose zimaze gupfa kubera izi ntambara zashojwe na ba Paul Kagame tupiansiri. Byumvikana twe tubizi tubisobanura ko Paul Kagame ari umukozi w'aba imperialiste, ubundi akagira abanyarwanda yafasheho bugwate atwara muri Congo, abajyanye muri ya narrative yiwe ngo bagiye guhagarika jenoside. Ariko mu by'ukuri twese tubizi neza ko bariya bagogwe yavuga ngo aharanira nta muntu wabishe kubarusha, kuko nk'uko mubizi neza yagiye abagira ikiraro cyagiye kimwambutsa akigira ku butungo bwa Congo. Ibi murabyibuka 1996 ubwo bari bashatse kwinjira muri Congo, bagiye RDF yagiye hariya za Mudende bakicaye abagogwe bagera kuri 100 ngahe, ubundi ubwo hakaba hari umuyobozi wo muri Amerika waraye mu Rwanda ubitega Madamu Allwright, ubu akaba yaraye i Kigali, abo bose bishwe na RDF kugira ngo abone pretext cyangwa abone impamvu yo kwinjira muri Congo bitwaje ko ba Hakizimana umuntu bita Allwright wari waraye mu Rwanda, akaba yari umutegetsi ukomeye cyane muri Amerika wari waraye mu Rwanda, bakagukora icyo kintu ari nabwo bwakeye bambuka ngo bagiye guhagarika interahamwe. Ibi byose byari gahunda nk'uko baza kuba ngo nizo ntambwe bakurikiranaga, ntabwo baba baragiye no kugira Kinshasa ngo kabe abe shefu d'eta majoro. Wari umugambi muremure cyane w'aba imperialiste, bo bari bafite gahunda zo kugira ngo bigirire ku butunzi bwa Kongo bari baravukijwe igihe kirekire. Abanyarwandakazi rero ibintu kamwe byaraje guhinduka, aho haje umuntu bita Faci akazana diplomasi mu rwego hejuru, bakaba rero biruka bavuga ngo Kongo ni umurambo barya ba Jenerali Mubaraka Muganga, biruka bavuga ngo Kongo rwose ngo barambukana Rwanda yangukaruka babyina insinzi. Ariko ibi byose bikaba byarabaye ubusa nk'umwanya nko guhumbya, aho umuntu bita Faci mu gihe kitarenze imyaka ibiri yahise yubaka diplomasi ikomeye cyane, yaje rwose gushinga baza agatsiko kugeza ubwo umusigaye muntu akora ahantu hose Faci anyuze hose agomba gusiga akubitiye akoropye umuntu bita Paul Kagame, aho mumubona ko nta hantu akijya muri za table d'honneur zose Kagame yajyagamo kubera twa tuyamabuye yabaga ari presenta. Biteye n'isoni kubona Kagame warepresentaga amabuye ya Congo, byumvikana ko ari bya bisambo bya ba bazungu ba imperialiste ba bakoloni bagarutse mu bundi buryo, burya ntabwo bakoloni bigeze bagenda, icyo bakoze ngo bavuyeho baragenda, ariko basigaho bene wacu babirabura bakorera, abo ni nka ba Paul Kagame, abo ni nka ba Museveni, abo ni nk'abantu nka ba Paul Biya bagiye gusaza no kugwa ku ngoma, abo bose nka ba Sassou Nguesso. Ibi ni ibintu tugenda tureba tukabona ko ari ku muntu bita Faci, ubwo yari ari mu Faransa hariya akaba yaraciye agahiga akavuga ati mwa Bafaransa mwe mwa Banyaburayi mwe
nimutareka ivugunyo n'ubwirasi bwanyu n'ubwicanyi bwanyu no gusuzugura abanyafurika, mumenye ko Ashinwa Abarusiya babanye neza na Afurika kandi birimo biragenda neza. Kandi koko twaza kubireba ugasanga iyo Uburusiya butaza kuza mu iki kibazo cya Kongo ndetse n'Ubushinwa, Kongo iyo tubona iba yaracitsemo ibice kuko bamwe bafite umugambi muremure cyane, kuba ari umugambi wo kwifatira igice cy'Uburasirazuba, bariya ba Katumbi nabo bakifatira ibice byo muri za Katanga, ubwo ba Kabila nabo bakagaruka ku butegetsi Kinshasa. Hari ibintu byinshi cyane byarimo bipanga kugira ngo Kongo icikemo ibice. Banyarwandakazi, ntimukabone ibi bitwaza ngo Abatutsi muri Kongo, niba ari umuntu wica Abatutsi cyane bo muri Kongo ni Paul Kagame, wajyana mu ntambara abizi neza ko bazazigwamo buri sikere y'imyaka icumi, ugasanga hagiye haba intambara zagiye zihitana abana b'abasore, kandi koko biragaragara urebye abapfakazi intambara abapfakazi b'abagogwe ukuntu bangana hejuru y'izi ntambara bagiye babashoramo, urabona i Burayi muri za peace kandi na urabona muri za Amerika muri za Canada, urabona mu nkambi hariya mu Rwanda za Kiziba za Gicumbi yose abapfakazi ni benshi, baziriya ntambara Paul Kagame batwaramo, ako hakamo n'abatutsi b'ibisambo nyine b'abanyamasisi nabo muri za Nord Kivu hariya bo bagenda bakaryamo dukeya, ariko se nk'abankunda adashobora no gusirikira ngo mu byo yibye muri Kongo nyuma yo kwica abantu benshi cyane, abizi intambara zakunda ukuntu zahitanye abakongomani benshi, ariko se ari hehe, ntashobora no kumuvinga ngo agere n'i Nairobi baba bamucakiye. Ibyo byose kandi mugenda mubona ko mu by'ukuri tubabwira ngo nyarwandakazi, izo ntambara za Paul Kagame ko zirimo bita faci agenda zishyira ku iherezo. Maze iminsi mwibaza muti ariko se Kongo bite rwose ko yaguze amasoko yaguze ibiki yagize ibiki? Nagira ngo mbamenyeshe ko Kongo ibintu irimo ikora irimo irabinyuza mu mucyo ikabinyuza mu buryo bugaragara muri konvansiyoneri, kandi ibi byose mumenye ko zabone zirimo zigenda zitanga uburenganzira Abanyamerika bagenda batanga uburenganzira, kandi mwibuke ko itariki 15 yahawe Kagame na RDF yuko bavuye muri Kongo, ubwo nitavamo bizaba bimeze gute? Niyo mpamvu ubona Kongo irimo kwitegura ibintu bikomeye cyane. Ese mwaba mwamenye ko Kongo yamennye miliyoni 500 z'idolari mu kugura indege na za drone nshyashya zigiye kuza mu karere k'imirwano? Ese mwaba mwamenye iby'ibifaru bigera kuri 200 bigiye kwinjira mu mirongo y'urugamba, ibifaru bikomeye cyane byibitseho imbunda zikomeye zirasa kure cyane rwose zikomeye cyane? Ibi byose ni ibintu birimo bigenda biza ku mirongo y'urugamba, kandi bigaragara ko urugamba rugiye kuba abibeshya ko rwa Paul Kagame waribeshya. Paul Kagame ni umukozi, aka akaba yarashoboye kumanipulatinga Abanyarwanda ababeshya ko batwaye mu ntambara ngo zo guhagarika Jenoside ari we ubwo ubikora, ariko mu by'ukuri Jenoside cyangwa FDL baba bavuga ni amabuye ya rubaya, ni ziriya za koruta za turumayini ziriya zose ziba zibatwayeyo, niba bazajya mwumva bavuze ngo FDL mujye mumenya ko ari amabuye ya rubaya, nibavuga ngo bagiye guhagarika Jenoside hariya za Masisi mumenye ko ari rubaya baba bavuga, naho Abatutsi n'ubundi bari hariya mu nkambi yababujije gutaha kubera ko abashaka kugira ngo buri myaka 10 bwa busoresore bukuzemo babufate babutware bajye muri ziriya ntambara zidashira. Nahizo byose kandi mubona ko umuntu bita Faci ashaka kubishyira ku iherezo, cyane cyane ko mubona ko n'akarere kanyije kubiha umugisha BMM na African Union ikaba yaratanze umugisha, cyane cyane ko nayo yemeje ko igiye gutanga zimwe mu ntwaro zikomeye cyane zigahabwa SADC kugira ngo bakubite uriya muhungu mwene Rutagambwa wahisemo kuba igihararumbu, niko nzabyita kuko izi ntambara yinjiyemo. Banyarwanda, Banyarwandakazi, ntabwo tuba dutukana. Day one nababwiye ko uyu mugabo azazitsindirwamo. Day one namubwiye ntiwakwirukanya akabari nkakugira inama utazaseba, murimo murabona ko wa mugabo mwiringiye uyu munsi wa none ruvumwa nibemu jenosideri mukuru, Amerika irimo iramuvuma barabashira ishushu, ibi byose na Israeli mwatubeshyaga ngo muri inshuti ngo muhuje amateka, ntabwo ariko biri. Ejo bundi twabonye special unit division y'abasirikare ba Congo babaye forume n'Abaisraeli n'Abanyaisraheli n'ibikoresho bikomeye, bariya bamudahusha birwa babamena imitwe babaye forume pari Abanyaisraeli. Ibi byose birakwereka ko ibihugu byose biri inyuma ya Congo, ariko ibi byose akaba aribwo agakino karimo kagenda kaba kuko umunyagitugu we turabizi ko arimo aragenda amashaka ibintu byose bishoboka ariko byamwangiye. Ese mwaba mwaramenye ko yasabye umuntu bita Sasunge Sungu ujye kumusabira Faci ngo arebe uburyo bahura babirangize abone n'ako gafoto,
bita Fati akavuga ati nge ntaho nzahurira nawe nk'uko yabivuze i Paris, ati njyewe nkeneye kuzabona Paul Kagame nkamureba, ntacyo nshaka kumusaba, ntacyo nshaka kumwingingaho, nshaka kumureba mu maso mubwire ngo uri umwicanyi w'umukriminele, uri umukriminele w'umwicanyi, ngo niryo jambo ryonyine ashaka kuzabona Kagame mubwire. Akaba rero amarobingi arimo kugenda aba aho mwabonye ko Sasunge Sue yaragiye i Kinshasa, ariko mu by'ukuri akaba ari message yari atwaye y'aba imperialiste bari abafaransa barimo gushaka gukavaringa ngo arebe uburyo ukuntu Paul Kagame yabisohokamo. Ariko umuntu bita Faci ibyo akaba yarabivugiye iki i Paris, ati njyewe umuntu bita Paul Kagame guhura nawe ni ukumubwira ko ari umwicanyi, ari umukriminele, nta bindi, tanke atarava ku butaka bwanjye ntacyo tuzavugana. Ako kibazo ti biriya bihumbi birenga 30 bya RDF n'ibikoresho bimaze kuhagwa n'igihombo kirimo n'imbunda zimaze kuhafatirwa abana bamaze kugwa muri ziriya ntambara, ese yasubirayo akazabwira iki abana ba rubanda? Ibi byose byo nkubwira ko nabo baba basusinanse izi ntambara za Paul Kagame, mubona bariya Bongereza n'impunzi bahaye Kagame miliyoni 360 z'amapawundi agakubita mu ntambara ziwe, n'abandi bose ababirigeti bose turabizi, babamikrosofuti turabizi, izi bikampani binini binini, ari nabwo ese mwamenye ko umuntu bita Faci yasheshe amasezerano n'ibikompanyi binini cyane uhereye kuri ziriya za Apple, mwebwe ntimumenya za cano binyuramo kugira ngo bagere ku mabuye ya Congo. Ibi byose ukabona ko izi ntambara za Paul Kagame ko yari yaziteguye byagenze nabi, kubera ko haje umuntu waje kudeborna sisteme ya ziriya mafia z'aba imperialiste barangajwe n'umuntu bita Paul Kagame uhababera, kubera ko yabonye ko we ikintu bita jenoside yarakirishije za 1992 biramukundira, muri za 2015 i Burundi byaranze mwarayibonye, ashuka abatutsi i Burundi bahungira mu Rwanda ngo arabasubiza mu mezi atatu basaziye mahama, atabagize imana babonye za resettlement, ariko abandi karabaye. Ejo bundi nanone ku nshuro ya gatatu yongeye nanone kujya kuzana na narrative ngo abatutsi bo muri Congo, ariko ibi byose ntabwo yashoboye kubigira kubera ko Congo yabyitwayemo neza, ahubwo nkeka ko abakongomani bagombye gushimira umuntu bita Paul Kagame. Paul Kagame adatera Congo ntabwo yari kuzakomera, Congo ikigero igeze aka kanya Kagame yatanze shansi yo kuntu kunga abakongomani bakaba umwe, bakumva ko bagomba guharanira gakondo. Banyarwanda rero ubona akazi ibintu turabikurikirana cyane, iyo tubabwira ngo turi mu ntsinzi, intsinzi irimo iranuka ntabwo babyumva. Aka kenda kumenyesha ko ubutegetsi bwa Paul Kagame buri mu marembera barimo batitira, ukaba mwaje kubona ko nayo irimo kugenda binahinduka. Tuve muri Kongo tukamo tubabwira ko Kongo irimo izamura ibikoresho bikomeye, irimo izamuka kuri lisansi, amadege, biki noneho bagiye gushyira ku mirongo y'urugamba iza brande zikomeye cyane, zifite ubwirinzi, zifite imbunda zesitayeho zigera kuri 200 zigiye kuza ku mirongo y'urugamba. Turimo turibaza abahungu ba Paul Kagame babiyahuzi bumva ngo bafata na seri ntabwo bifata ku kundi, bariyahura abandi bakabihora, kuko buriya Kongo ifite meni, ifite byose, ifite population, ifite amafaranga. Iyo ikibisaba ni uku extending intambara, ubundi Paul Kagame n'abimperialiste bazagivinga up. Ariko ikigaragara cyo ni uko ubutegetsi bwa Paul Kagame buri yandanje, kubera ko ibintu birimo birigaragaza ko memo na komite internasiyonali yarangije kuvanamo ku muntu wita Paul Kagame, ndetse n'abanyamerika mutirengagije barimo barashakishwa strategi zo kurangiza ingoma ya Paul Kagame. Wanze kumvira inama yaba yaragiriwe njyewe vrema abantu bakurikiranye ibiganiro Kagame na Musubi Medir kuva izi ntambara kizitangira zikiri cyanzuro nyonyi, abantu ngo France kuba wogeza ugira gute, ariko ibyo nababwiye byose mubona ko ya diplomasi nambere ari umuntu bita Faci na uburyo arwana mu defensive, nibwo kubera ko igihugu cyagambaniye imyaka 20 n'ingahe afite igihugu nta gisirikare afite atangira kucyoruganiza, mubona hano amaze kukigeza. Ariko ibi byose bikaba bigaragara ko i Kigali ikibazo kirahari, kandi ubwoba ni bwose. Ubona ko nita Faci rero yarangije kugeza ntabwo ari mu karere gusa, Faci no kuri politiki internasiyonali amaze guhindura byinshi. Ijambo yavugiye hariya baravuga ati nk'abafaransa mwe mwabonye Burayi mwe nimudahagarika ubwo bwirasi bwanyu imbere y'abanyafurika, nimudahagarika ubujura bwanyu n'ubwo bwishongozi muzabihombe, kuko abanyafurika barimo baragirana umubano mwiza n'abarusiya n'abashinwa. Ati nta banga ririmo, turi muri sisiteme ya ganyaganya,
abanyaburayi kandi koko barimo baragenda baruzinga Afurika, niko turi kugenda tubireba, bari ayikorerana n'abantu nka ba Paul Kagame, abantu nka ba Paul Biya, abantu nka ba Sassou Nguesso, bariya ibisambo bikorera ba imperialiste, baba bafite ibindi bizungu by'ibisambo, biriya bisambo ba imperialiste b'abakoloni baza mu bundi buryo. Ibyo byose ariko tukaba tubabwira ko nyuma ye byose haba hari ikibazo gikomeye cyane, ubona ko faci intambara ya diplomasi ya Katsiko rwose na bya bisambo bibanaga ari nabo batumaga akomera, mutajyamo n'ibindi ni ukumukunda kubera ko yabagezaga mu mabuye y'agaciro hariya mu ruri rubaya n'ahandi hose mu gihugu. Tumara kuba tujya i Burundi naho mugama abonye statimenti z'umuvugizi wa polisi nawe avuga ati abamaze iminsi batera amagrenade barafashwe bose, bemeza ko bahererwa amahugurwa mu Rwanda, barangiza bakambika muri za Red Tabara, barangiza bakoherezwa kujya gukora ubwiyahuzi. Urabona ko rero Kongo irarega Jenoside Kagame na ADF iwe muri Kongo, havuga mu za miliyoni 17. Burundi nabwo bwongeye kuzamura nyuma yo kwica perezida wabo Muzigonda Dai, nawe yishwe mu rupfu rwa ndege ya Kagame afitemo uruhare. Mu rupfu rwo guhana indege ya Habyarimana harimo perezida w'u Burundi Ntaryamira, ubwo ni ubwa kabiri. 2015 Kagame yashatse gukora kudeta iramunanira, ubwo ni ubwa gatatu. Ubu bagarutse muri faze noneho yo kudestabiliza Burundi batera amagrenade, nyuma yaho ibyari bitabara byabananiye ko bakwambuka bagatera Burundi. Ibi byose ukabona ko Abarundi nabo bagiye kwegura u Rwanda mu rukiko rwa Arusha rwa Eastern Africa. Urumva ko rero facaranye no hariya bakajya muri UN Evariste nabo bakohereza abandi muri Tanzania hariya muri urwo rukiko runyafurika. Ibi byose ubona ko ari nabyo musaza Mpyisi yasize avuze ati ibintu biraho nta n'ubwenge bigira, ati ubundi twarahahungiye, ninde wahahungira? Ati Tanzania twaba baraduhungiye, baduhaye ubuhungiro, ubu twajyayo? Ati Uganda baduhaye ubuhungiro, nimuzi byatambutseyo. Ati Kongo baduhaye ubuhungiro, ati nimubone ibiriyo. Hari yavugaga zino ntambara za Paul Kagame. Banyarwanda, ibi bintu Mpyisi niwe yigeze kuvuga ati ndeka bice, nimwe mwamutoye, nimwe mwamushyigikiye. Kagame ubwicanyi bwose nino niva yigezeho ni Abanyarwanda bayimuhaye, kubera ko bemeye gukura nabo, bemeye kubifuha bagana nkuko yabivuze, ubundi abashora mu bwicanyi. Ariko twatuma tubona ko ubusizi bwa Paul Kagame ndetse n'aba imperialiste bazamanukira rimwe, kuko iyi ntambara turimo abakeka ko ari intambara ya Kagame na Faci baribeshya. Turi mu ntambara igomba guhindura ikarita y'isi, intambara igomba guhindura ikarita ya Afurika. Aba ba imperialiste baba bakorana n'abantu bita ba Kagame, ba Museveni, aba bose bakorana n'aba bantu ba Paul Biya, ba Sassou Nguesso, ibisaza byose ubona bisazira ku butegetsi, ntibagire icyo bavuga, ariko kubera yuko bakorera abamasta babo, birumvikana barabareka. Iyi byose akabudura twabwira ngo nyaga akazi ya ntambara mwari mutegereje, mureke mbabwire Kongo yari yatanze kugeza ku itariki 15 o ADF igomba kuba yavuyemo, si no hagatangira ibintu bikomeye i Kigali, ubwoba barabizi uko ibintu bimeze. Ari mpamvu kubabwira ngo kuba mwatangiye kubona ko hari indege zatangiye kugera mu karere k'imirwano, hari izo za brendi zitangiye kwinjira z'amashahidi kumva atangiye kwinjira mirongo y'urugamba. Iyi ntambara igiye kuba ntabwo ari intambara ya Paul Kagame, ni intambara ya Paul Kagame na bya bisambo by'aba imperialiste b'abakoloni bashaka kongera kuboneza Afurika bwa kabiri. Bakaba baragize imana bakagira umuntu ukunda ibintu, ukunda uzarya utw'abandi akarya utwe n'utw'abandi, wihisemo kuba igisambo cy'ingufu aho dagushaka kunyura muri vuba abandi banyuramo, we yumva ko yaza akayora iby'iwawe ugaceceka. Ariko ibyo byose tubona ko bigiye kurangira nabi. Mu by'ukuri Paul Kagame njya nkunda kuvuga ngo wiringira inkumi mu nzu bwacya gutamaza, abiringiye Kagame nababwira iki? Ntibazatinda kubona ko bibeshye, imbabazwa n'aba bose bishyizeho umusaraba ngo baramwicira kugira ngo yishime. Aba bose tuzababwira ngo nyuma y'ibi byose hari urubanza. Nkunda kubivuga ngo nyuma y'ibi byose Kagame na RDF, Kagame na FPR dufitanye urubanza. Nyuma y'ibi byose ntore ntore kazaho muri mucecetse, mumenye ko hazaba urubanza,
kandi zarazizi icyo yakoze azazira ibyo yavuze. Bamwe muri mwe mujye menya ko ibyo muvuga biri on record bishe Kizito, bamwe muri mwe murishima ariko Kizito ni muzima ntaho yagiye. Na ntore mwe mwabifobagane mwe tuzababwira ngo Kizito ni muzima ntaho yagiye, kuko imbuto yabibye ziritoshye ziratoshye cyane. Kidushimira mama yiwe atubyara intwari. Twongeye tujye twibuka abantu nka ba Karasira, Aimable Karasira, aho gupfa nk'imbwa igihe cyose waba intare umunsi umwe. Iyo niyo nzira bahisemo. Karasira niyo uzanapfa uzapfura intwari. Idamanji rya Mugwiza, mudamu w'intwari, aho abagabo babuze muri kiriya gihugu, abajenerali babuze, abakoloneli babuze, ariko ugahaguruka ukavuga uri intwari kandi uzahora uri intwari. Tujye twibuka mushahidi wakatiwe burundu, ushobora kwibaza icyo Kagame apfa n'amashahidi, tumubwire ngo nta mvura idahita kandi amaherezo y'inzira ni mu nzu. Tugume twibukiye tuzirikana abantu nka ba Kizito bababazwa bavugiraga rubanda. Twibuke abantu nka Deo Mubavu, abo bose ni abantu tugomba kujya twibuka. Banyarwanda, Nyarwandakazi, FPR ifite byinshi izasubiza ngo yaje kurokora Abatutsi, ariko se Rwabukamba ntiyari Umututsi? Yamujije iki? Bose imitungo Rwigara se yishe, na n'ubu bakaba bamukurikirana mpaka umuryango wose azawurimbure. Yabafashije bike, bavuga ko Rwigara kimwe cya gatatu cy'amafaranga yakoreshejwe mu rugamba rwa Paul Kagame ari we wagitanze. Banyarwanda, mujye mutekereza, hari ibibazo bikomeye cyane. Tumwe tubwira Abanyarwanda ko ibi byose bigiye gushyiraho iherezo, kandi igishimishije ni uko turimo gushaka kutura muri opozisiyo, tugumya tubwira abagabo ba Kigali. Nongere mbisubiremo, Kagame na FPR amazi atararenga inkombe, bafite byinshi byo gutanga, bagatanze inda ya bukuru. Nibagumya kwinangira, bagiye gukubitwa iz'akabwana, kandi nyuma y'ibi byose hazaba urubanza. Abo bose bivuruguse muri ubwo bwicanyi bw'imyaka 30 ishize, nababwira ngo nta muzacikira ubutabera kuko rubanda irabategereje. Nabo bafatanyabikorwa nkunda kugaya ab'imbere mu gihugu, ndavuga ngo wenda bafatiyeho izo nkota y'icyuma muri diaspora, aba bantu birirwa bafana bakita Kizito rwose ngo yizize, Rwigara ngo buriya ngo yarizize, bande bose abo bantuza bose bakaje guhakwa ngo byabo byaragiye. Abahutu bo nta wujya uvuga, bo rwose babogeye urimiro, nta n'ujya ubavuga, bo ni ngo icyaha cy'inkomoko barangije kukibatsindira. Na ya nkoma mashyi wa mutezi w'ibibindi bari barahaye iyo misiyo yo gusabira abahutu bose ngo imbabazi, ngo niba ngo bari bamuhora iki. Uwo nawe yatanze nyina ariko nyina amubwiye ati puze kuzamura niko zizakumanura. Irya mukuru riratinda ariko ntirihera. Ibyo ngibyo umuntu bita nyina muri kino yari yifuza ati mwana wanjye ati uko zikuzamura niko zizakumanura. Mpyisi nawe akavuga ati Mpyisi byinshi yavuze buriya muzabireba kandi bizasohora. Reka rero ndangirize hano, mbabwira ngo nyabwo akazi tumuhe bikomeye, kandi ejo itariki 15 z'uku kwezi niyo data limite. Ibizakurikiraho nkeka ko ari intambara zikomeye mugiye kubona, kandi ibintu biri ku murongo, ibintu birimo birategurwa. Tuzagumya kugenda tubagezaho uko ibintu bimeze, kandi urugamba rwo rugiye gutangira. Nababwiye ngo bakwiye itariki 15 z'ukwa gatatu yari gahunda yo gutangira kubera uko urugamba ruzaba rumeze, ariko tugiye kwinjira mu rugamba nyirizina rwo gutsinzura agatsiko, bikazageza ku iyo nivo aka kanya. Nibigeza ku iyo nivo nkeka ko gahunda ari Kigali. None nababaza, nibatsindwa muri Kongo bizagenda gute? Ese Kagame ntazihangana agashaka gukora penaliti agatera goma? Ese azatera goma gute ko ibiri kuri goma babitunze Kigali? Ko Kigali ariko Kongo inivi imaze kugeraho, Kongo n'ivi imaze kugera ishobora gufata Kigali mu gihe gito cyane, kandi ifite ubwoba ko abasirikare ba Paul Kagame batazarwana. Reka banze banyuzemo ibyo bifare, banze baritagure, ubundi tuzaba tureba ibyo azabwira abana ba rubanda. Ariko ibi byose
twagumye kuri no tubabwira abanyamwe nyabona akazi yamara mvuga ngo u Rwanda rwagize ibyago rugira abasenateri b'ibigwari rugira abakoloneli b'ibigwari rugira abadepite b'ibituma abasenateri b'ibituma utavugira rubanda ariko mbabwire ngo nyuma y'ibi byose dufitanye urubanza narabivuze kandi nzabona mbisubiramo buri gihe ibi byose mwivuru gutamo ababigiramo uruhare ababishyigikira tubabwire ngo nyuma y'ibi byose hazaba urubanza murakoze rero mwari kumwe nanjye François Mukremungu ku buyobozi bwa radiyo umwe nk'ibisanzwe radiyo umwe ni radiyo ya revolution nk'uko mubizi akaba ari radiyo ya MRCD MRCD ikaba igizwe na PDR Ihumure ya Paul Rusesabagina ndetse na RRM nanjye ndi mu bayobozi ubuyobowe na Kabuto Butoyi ndetse nkaba ndi vice perezida wa RRM nk'uko musanzwe mubizi nkaba ndi umuvugizi wungirije wa MRCD nkaba ndi n'umuyobozi wa radiyo umwe nk'uko bisanzwe rero radiyo umwe ni radiyo yanyu ni radiyo ya revolisiyo kandi izatugeza ku ntsinzi kandi twese hamwe tuzatsinda murakoze.